89, 18. Iyo ngiyo ukuntu iba ingana, areri yayo, je tu arevete, je t'excès. Urumva, ariko nanjye urukundo narugira kuri wowe, nanjye narugira. Aha hose najyaga magenda kuva kera. Ahantu utuye umushuti wanjye. Abo cyiza cyo kuri. Aje rero amasigo ameze neza. Nagushyizeho isuku byiza. Uduhereye na. Ari mba numva nshaka kuguha kaza we. Mucishemo nibura nkumve. Abana nibagiwe. Uzi ko ntashobora kunyibagiza. Umushuti wanjye waroha. Urabona ko ari ahantu hasi heza. Niko. Niko habura kutuza. Yewe yewe yewe. Ujya bamumagare umuntu. Oya, narayo hirya hano hafi yawe. Umuntu w'umugabo. Birukana tuza Kongo. Ndetse nuko usigaye wambaye. Urabona ninde yaraje, dore niwe. Wajya meza abafaba. Amakuru. Mwese bifaru umuntu. Uyu ni madamu. Uyu ni umusheri rwose, urabona ko njye neza. Njye neza. Ameze neza, ndi kubibona. Mubonye. Kari kera. Oya, ndi kubibona rwose. Ndetse rero tukiburira aho ngaho ngomba kuguca amande. Hoya, nta kibazo. Ngenda kubwiye nk'umuntu twabanye mu gisirikare. Umuntu twabanye koko mu gisirikare, duhabye aba tunamuheta. Uyu muntu rero. Uraza umara umwaka utaraza no kundeba ko Utaramufasha koko. Akaba ataramfasha. Wowe genda kurwana kuri. Urumva ibyo bintu ari byo koko. Urabona ko naje kugira ngo naje gusirimuka, iby'ishyamba ndabyibagirwa. Ndabona. Ndajyanye nikaho abantu biga ibyana byiza nk'ibi ngibi. Hano bizi ko ntiyajyaga niburira. Niyo nabaga nigupfunapfuna ariko Ni wowe Sawuti, ni wowe Sawuti. Oh my God. Kazira ko mu ishyamba. Twajyaga twita Sawuti umuntu wo mu ishyamba, gusa ni wowe Sawuti kabisa. Kazira ko mu ishyamba. Ni wowe Sawuti. Amakuru se? Ni meza. Oya, ni ukuri ko waje gukira. Yarazibutse burya. Ariko ufite umugore mwiza. Wagenda ndatonora njyewe. Niko. Naho ubundi se. Yahisemo neza. Oya, urabizi ko njye ngiye ibintu yanyuma nihuta. Are you sure, man? Kubwira gakeya. Mbwira tuvuge. Reka. Oya, ugiye kuba miliyoni. Ubwo ko amafaranga gukiza rwose. Ndashaka gukiza. Ndashaka gukiza akakwandavura rwose n'ibintu byose mu buzima. Oya, reka n'ubundi twose turi abavandimwe. Kubizi se. Amafaranga rwose. Nyine. Narakize amafaranga. Ariko se byakugendekeye bite? Naje kuvumbura ifaranga, mvumbura ibirombe. Kuva tuvuye mu ishyamba. Nahise nkira, ndafatisha mfatishije. Naho se ibishati ibi byose ndabigukuramo. N'amafaranga ngenda ndeba ko nakwikenura. Naho se aha se bitema. Ahangaha rero nanjye mbana n'umugabo nkorera ku kwezi. Ukora mu rugo? Mama. Urumva aba yanze agabanuka kabiri rimwe mu cyumweru, ngira ngo aragenda akamara ibyumweru nka 2 akabona ko. Ni igifuniko. Ni ifuniko babituita babifunga ngo abantu bagenda bakabira. Ubu ngubu yagiye ejo, azaza ibyumweru 2 bishize. Ubu ndi hano muri rugo njyenyine. Ubu ukeneye amafaranga angahe kubu? Icyakora pe, nk'500,000. Oya, ndakora nakurengereza, urabizi ko ngenda babaye neza babaye. Ugeze ukora amazi ute? Ndakurengereza rwose. Nsirimure wowe usanga ndawukukiye. Nukuri kumana, nukuri pe, twarabaye. Naje kuza mu rugo. Ariko ni umuntu mwabanye murarana, uwo muntu aba afite agaciro gakomeye. Gutora kwa kwakira. Ndabyibuka. Ubizi ko najyaga ndungarunga ariko ndungarunga ntarara. Ibintu byawe n'igisahira, ndabizi. Ni ukuvuga ngo buriya najyaga ndeba ko hari ukuntu nakwifungika nk'akayo. Wowe icyumba se ko ngifite ntacunda? Mubwire, nta kibazo, mubwire rwose, mubwire ntacyo. Uru rugo se kari urwanjye? Ujya mu mafaranga reka mpita ngo ngwahina makiya. Oya, mbona ujye ntacyo uriyamererwa we, banza ubwire atanagenda, mubwire ntacyo, we nta kibazo. Hari umutekano. Nakwibye iki? Nakwibye, ninjye uri aha ngaha, ninjye chauve de deneri rw'aha ngaha. Chef de quartier, chef de femme, chef de sécurité, chef de département. Mubwire, mubwire. Chéri, warambuwe? Oya, ntukarambirwe, ntukarambirwe. Urumva turi kuganira, tuganira nk'umuntu twabaye. Ntukagira ikibazo. Ni karibu, ni karibu, nanjye kagenge nzamuka ndababwira. I want problems always. Ni karibu, ni karibu, ni karibu. Kuburana, chéri, kwicisha. Amba, aha. Ndakundwa akazi abagira ngo shira abantu yicara. Aha ngaha ugubwe neza, wumva utuje, wumva urimo neza. Uru rugo rwose, uru rupangu rwose naho ni nk'urwanjye. Ni nk'urwanjye, ariko sindati wenda tureke kuko wagiye. Amashyingo yawe ntakera, niko kuri. Ntabwo ari ibintu byo kubeshya. Reka nze, reka nze, reka nze. Kanita mu gato naje. Mwitabe, mwitabe. Kuganiriza nakuzi. We ntacyo, ntacyo. Ntutinde. Ndaje, ndaje. Ariko reka gutomboye, noneho twebwe abasirikare usanga nta n'urukundo tugira. Nyamara nta rukundo na rukeya, kubera ibintu mba naragiye mpuriramo nabyo. Natwara agatingatinga 100 kilomètres 99 18, iyo ngiyo ukuntu iba ingana areri yayo jeti arevete jeti sesi, urumva? Ariko nanjye urukundo narugira kuri wowe, nanjye narugira. Ushaka ro. Ako karore kubizi ko naje gufata utuntu two kurya, nawe ubizi. Mbabaye. Ubu napfa nakwishyuye koko. Ihangane, ihangane rwose. Nanjye nta kazi nkigira, ndi umushomeri, nirwa mpunga mu mujyi. Ako karo kubizi hari ubwo ubuze ubuvuga koko karo. Ko twabaranye nanjye kandi kuzi ko uko mpagaze uko nta kintu ndiho. None se urumva ntabwo nagutenguha rwose? Naho se ubundi urabizi ko urabizi se, ntuzi ko iyo ndigushije ngezeho nica nawe 2000 rwose ndabyibuka rwose. Wampaye agaciro, umpa agasukari, umpa ntihari na saveri na sori n'abicaye hadi haruguru mu wundi. None se ubwo nakwambura? Nabo babyumva babizi kandi naho nta kibazo rwose. Sawa sawa. Nanjye nagira Umva. urukundo. Bari muri bizinesi, bari muri iki. Umuntu arambwiye ngo ni barimo barababwira ngo nimeneshe amakamyo iki atanu, ndamubwiye n'agasheke yagenda gafataho nagashyize. Kubera gukira cyane babahamagara baba ntageze gute. Oya, biba byumvikana kuko n'ukuntu usigaye. Ahubwo hari igitekerezo nari ngize. Wabwiye umukunzi rwose mukaruhuka ko nta kibazo. Oya, nkubizi ko nkunda kuvuga. Aha, oya, ndabizi rwose. Ariko ari mu cyumba Nkunda cy'umuntu. kwimuga antekereza mbere y'uko ntekereza. Rwose. Nicyo mukunda buriya, niyo mpamvu twabaranye imyaka myinshi. Ese chéri, unaniwe? Wanjye barashize, ahubwo gukira muri mubuto tujye ku Oya, nimuruhuke, nimuruhuke kabisa. Uyu mugore icyo mumwemerera kuva na kera. Oya, nimuruhuke, nimuruhuke. Ubizi se? Iwe nimuruhuke. Ahubwo umva nkubaze se akantu gatoya. Udufaranga se uratugira? Oya, udufaranga se. Oya, ntacyo, ntacyo. Imana isubiriza igihe, Imana isubiriza igihe. Igihe cy'inkoko, inkokokazi iyo kigeze irata igata igi rya karite. Najyaga akazi ngiye kukavamo pe, nuko numba mukoreye igikorwa, numba nimuma amafaranga ntacyo, ndabyumva, arayama ntacyo. Ariko yewe ugomba kuma nka 15,000, nkaba ngura n'icupa, nkaba ndi kumwe. Igitekerezo cye kimeze gite? Igitekerezo ni inyamibwa, nta kuntu yaba ari gukora ivi na ivi, nanjye nkaba ntaho ngaho gusamara kamubwire. Kandi umuntu ufite amafaranga se yabura ikintu yabe yaje akiri ikintu abura? Njye nkamuraburiza yese ndahaga njye. Kwa jina la Yesu. don't want peace. I want problems always. Bigenze bite se? Wese humura, humura, ujye humura. Ariko mba ngira ngo numve ngo wabizi ikibazo, wabizi neza, Bigenze bite? Gira bunini 15,000 aho ngaho, nka 15. Uzi ukuntu igerekeza? Ayandi rero. Umva ukuntu igerekeye. Mbonye ubu noneho message, aka SMS karaje. Noneho bagira batya bati: "Amakamyo yawe yose barayafunze." Dore ukari hano, si ngombwa ko iyo nkwereke wenda. Ya makamyo yanjye yose, Oh my God. konti yanjye barayiborotse kubera ibintu ntibereyemo. Are you sure, man? Ufitanye na leta n'ibiki, wakishyuye imisoro n'amahoro. Oya. Wayako nawe ishyura imisoro n'amahoro kugira ngo ubane neza kandi wubake igihugu cyawe neza. Ubwo udasubiza inyuma. Mu buryo bwazo bwo kubaka igihugu. Vuga ngo udasubiza inyuma kafe. Oya, ntaco ku buryo wabona na 15 mu mufuka se kugira ngo Ni zeru pe. Eh? Ni zeru. Oya, barazikunda. Nta kundi. Barazikunda. Ibibazo bigwira abagabo. Zose. Ibibazo bigwira abagabo. Ntacyo, banza ukemure ibibazo byawe ntacyo. Wakoze, ntacyo. Iyi naho ubundi se? Wakoze, nta kibazo. Mbese baragifunze amaduka bayafunze, haka abatekamutwe baranagwiriye. Cyangwa azi ko yuko ngewe noneho ndi aho ngaho nkomeza ku bose. Komera, komera. None uyu mugabo uje iwawe ari kumbwira ngo murabana, ngo nyine ngo muravukana, afite n'umugore. Mumu man. Ikindi nyine ngo kandi nawe ubwawe ukaba warambwe. Kandi bose wowe nawe ugerageza ibintu byo gukomeza umbeshya, umbeshya, umbeshya. Ntiwambwiye ngo kuri ikinege iwanyu? Siko wambwiye? None uyu muntu muvukana ashatse I don't want peace. ari hano mu rugo, namuhaye na karibu, ari mu cyumba. I want problems always. Atangiye kuntuka. None ari kuza ambwira ngo muravukana, ambwira amazina yawe yombi, ambwira agace muturukanamo, ambwira ibiki, ambwira ibiki, ambwira ibiki, ambwira ibintu mwakoranye. Njye nari gukora iki? Muhaye karibu. Jesus is Lord. Ngwino, ntaco, ngwino umurebe, nta kibazo kirimo. Amakamyo barayafunga, ngo amabanki barayafunga. Nubonane na bosi nawe karindagire.